Rihanna's beats. Ubaye utuntu ubaye kid niyo strength dance. I'm alive, nzagumanya kuri D gisi nawe abimenya tuzaburira inyama ibyanjye nawe abimenya ndacyari gukanyakanya komeza miga gati gaturika kandi kamere ndakora ubutita nyuri muhigo nsonye imbere yemwe mwaba. Ese noneho ko numva mbyukana inzara, wagira ngo naraye cyangwa abazimu baraye bampingisha. Mbega inzara niko ibi nabi. Ifeza ndarakukarago buri munsi. Hey, amakosa nambaye inyusi natikorusi nguwo kose tubonye. Iki gitondo umunsi uzindutse y'izuba ari gusinzira mfite noneho kandi irana kukubise uyu munsi noneho uyu munsi uzi ko yambwa ngo ni gaca uzi ko kanze. Keve niko Keve nzana ya phone yanjye hano sha jewe rero ikintu cy'umubwe mutoka mu nzu ibi bintu uba uri kumanurira umuriro uzaba ukinira kuri ntukaze ukinira kuri telefone yanjye yari amenze warwana kanze mpamagare imbwa ngo ni gaca. Buri munsi. Hey, amakosa nambaye inyusi natikorusi nguwo kose avuze ihoni ifeza narigwiriye kandi narinywereye. Umuswa kuguriza amafaranga kandi uyu mutipe njya kumuha amafaranga yanjye nayo nabitekereje. Niga zanjye muze turibyinire bahe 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 tonto bahe bahe. Ubu niga nk'ubu ngubu usanga ubwa amafaranga yawe kuyagusubiza akaba ari intambara kanze. Atse nk'iyidagiwe inyungu za pe ubu ngubu umuntu ari kugata dore niyaniga ge atse byi ningegere b'inyiyongoza inyikiza buri kanya ariko se nk'imamba atse mani kugurizwa n'amababiloni atse wadage we atse nk'iyingetura koko reka de nanjye mwereke ko ndi umwana w'icyotsi kweri wambwa atse yingegera koko reka de mwenyemeze noneho. Mukiriya mwiza, umurongo muhamagaye ntabwo ubashije kuboneka. Phone ntabwo kuva namuguriza amafaranga iki gicucu phone yiheruka gucamo ariko umubaga ari kunyaka amafaranga none ndebera n'ubu ngubu. Siga ubutumwa cyangwa ukupe nonaha. Ushaka gusiga ubutumwa kanda rimwe. Nsiga ubutumwa. Siga ubutumwa niwumva iyi nanga. Kanze ariko nyisigira ubutumwa. Niko amabere ya nyoko wa gicucu we mama byiwe wambwa ayo mabere ya nyoko Yesu wowe ugahabwa ifuni we wa gicucu we cy'urutwe rubi wagira ngo ni baro ya rugubi. Wa muswera atangiye no kunyongoza kunuka mani karya kanya gatwereka kabagwe gatwera wadage uzi ko cya kigori igihe kirimo no kunyuma ariko wamabyi we wa gicucu wegeze igitekamitwe usigaye nivugisha nk'abakozi ba MTN wamabyi we. Mwangigiro wa gicucu wambwa nta nubwo nzaguha ibiceri byawe kabagwe fata fata igitoki kabagwe. Gasigara igome kirunga kiruka gakubitwe n'inkuba. Iyi ngegera wambwa we se ubundi buriya iranyende yawe itaragura n'ikintu itanatuma nanikobaje no kwikora wangigera we gakubitwe iki gimbwa y'urumwara urumogi rwaragiye gakubitwe tukabagwe. Kabagwe fata kawe rya kawe koma mu kanya kabagwe wambwa we. Kudakubita imbwa byorungutse reka zijya kureba.